Data wa twese Yago, musabe umugisha, musabe kugubwa neza aho ari hose, musabe Mwami umugisha mu kazi ke, musabe Mwami mu kubyo akora. Ukomeze wagure umuryango w'aba Big Energy, Data wa twese wo mu ijoro, ukomeze uha imbaraga, uha urukundo umuryango wa Big Energy, Data wa twese ukuriye n'umugabo bita Yago, ukuriye n'umugabo bita Yago. Data wa twese uri mu ijoro, nongeye kugushimira ko ugikomeje kuturinda aho turi hose, aho duherereye. Data wa twese, nizere ko Umwami ugikomeje kundindira. Data wa twese, abantu bose bagiye gukurikirana iri sengesho, Data wa twese, ukomeze ubandindire. Data wa twese, umuntu uri kumva rino sengesho wese, Data wa twese, umundindire. Data wa twese, kandi arangiza ikiganiro nta kibazo ahuye nacyo, ahubwo Data wa twese afashwe n'ikiganiro ngiye gusengeramo umugabo ushima Imana, umugabo ushima Imana bita Yago. Ubu tugiye gusengera Data umugabo ushima Imana bita Yago, aho yibereye hariya mu Bugande, aho yibereye hariya mu Bugande i Kampala. Data wa twese, turagira ngo Umwami Yesu uduhe, Mwami, amagambo meza, amagambo Data wa twese nta wundi wadutegura, ni wowe. Rero Data wa twese, amagambo tugiye kuvuga kuri Yago, amagambo tugiye gusengera kuri Yago, iri sengesho tugiye gutura Yago, iri sengesho tugiye kuvuga kuri Yago, Data wa twese, nk'uko mubizi bantu mukunda gukurikirana amasengesho tubagezaho umunsi ku wundi, ni Imana ibidutumye. Ntabwo tuba tuje kuvuga ngo bimwe bivuga kuri social media, ngo bimwe twumvishe kuri Yago, ahubwo Mwami tuvuga twebwe amagambo Imana iri kutubwira, nta kindi. Rero Data wa twese, twe tugenderaho, tugendera ku magambo yawe, Data wa twese wo mu ijuru. Ndagira ngo rero Mwami, nimba wowe uri kumva isengesho utarakora subscribe, banza ukore subscribe, like, share na comment, kugira ngo Data wa twese iri sengesho, Data wa twese, rigere ku muntu wese ukunda Yago, ku mu Big Energy wese, ku mu Big Energy wese. Ndagira ngo isengesho ryose nawe rimugereho. Data wa twese, nk'uko twabibabwiye, Data wa twese, nk'uko twababwiye, bantu mukurikiye iri sengesho, tugiye gusengera Yago. Data wa twese rero, ahantu ngiye gushimira ko Yago, Data wa twese, ukimurinze. Ndagushimira rero ko Mwami ugikomeje kumuha imbaraga, ugikomeje kumuha imyaka yiwe, ugikomeje kumuha ubuzima bwiza, ugikomeje kumuha umutima wa muntu, ugikomeje kumuha umutima wa muntu, ugikomeje kumuha umutima wo gufasha. Umutima wo gufasha, Data wa twese, uboneka hake. Umutima wo gufasha uboneka hake, kuko hari benshi Data twumva, hari benshi twabonye, hari benshi Mana, hari benshi Mwami batajya bikoza umutima wo gufasha. Rero Mwami, rero ndagushimira ko ugikomeje guha umutima wo gufasha Yago, ugikomeje guha Data wa twese umutima wo gufasha Yago. Data wa twese, niyo ngira ngo uzakomeze Data Yago ahakura, Data ujye uhasubiza, Data wa twese ujye unamwongera, Data wa twese umuhe Mwami gufasha, umuhe gufasha, umuhe Mwami guhindura bamwe na bamwe ubuzima. Data wa twese, nk'uko abivuga, Data wa twese, hari benshi yafashije kuko Mwami yari ari kumwe nawe. Kubera imbaraga zawe, Data wa twese, nizo zamufashije Mwami kugira ngo atere iyo ntambwe Mwami yo gufasha, ave Mwami ku ntambwe yo kuvuga ati "Ndafashwa", ahubwo Data wa twese agere ku ntambwe yo gufasha. Data wa twese, Data wa twese, rero Yago ni umwana wawe, ni umwana Data wakuriye mu gihugu cy'Ubugande, ni umwana Data wakuriye mu gihugu cy'Ubugande. Data wa twese, ni umwana Data wakuriye mu gihugu cy'Ubugande, kugeza ubu Data wa twese akaba ari naho Data yibereye. Ariko Data wa twese ni umwana w'Umunyarwanda, ni umwana w'Umunyarwanda cyane cyane. Data wa twese, abawumenye bamenye atuye mu Rwanda. Abantu benshi ba Data bamuzi, abantu Data wa twese bamuzi, bari bamuzi atuye mu Rwanda, bari bamuzi Data yibera mu Rwanda. Data wa twese rero, ubwo Mwami nshatse kuvuga yuko Data wa twese Yago ni Umunyarwanda, kandi Data wa twese avuga ururimi rw'Ikinyarwanda, avuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Data rero ndagira ngo musabire umugisha ku Mana. Data wa twese, Yago ni umwana mwiza, ni umwana waturutse mu gace k'u Rwanda bita Tabagwe, ni umwana Mwami ukora ibiganiro byiza, ni umwana wazamuye impano z'Abanyarwanda nyinshi, sibyo no mu Rwanda gusa. Data wa twese yazamuye n'impano zigiye zitandukanye hirya no hino, yaba mu bihugu duturanye hirya no hino East Africa. Data wa twese, ndagira ngo Data wa twese rero umwagurire akazi ke, umwagurire akazi ke, arenga Afurika agere muri Amerika, agere muri Aziya, agere mu bihugu Data wa twese bigize isi yose. Ndagira ngo Data wa twese umwagurire akazi ke. Ndagira ngo, Data wa twese, uno mwaka, Mwami, wa 2025, Mwami, akazi kawe kazaguke, ibyo akora Yago bizaguke. Data wa twese, ndagira ngo ibyo yagakora bizaguke. Data wa twese, ndagira ngo ibyo yagatekereza gukora bizagerweho. Data wa twese, ndabizi imigambi yawe. Data wa twese, umwana w'umuntu atekereza ku munota wa mbere, Data, wowe watekereje ku isegonda rya mbere rigize umunota. Data wa twese, umuntu ajya gutekereza, Data, ibitekerezo ari we bimuhaye, nta kindi kimuha ibitekerezo. Data wa twese, numva ngira ngo, Data wa twese, abanzi ba Yago ponda birukanye, ponda birukanye, nirukanye abanzi ba Yago, nirukanye abanzi ba Yago. Data wa twese, Data wa twese, abantu bavuga ngo Yago ngakora ibintu bibi, ngo Yago, ngo Mwami, ngo ni umuntu, Data wa twese, utubaha Imana, po abo ndabirukanye, ndabirukanye. Data wa twese, ndagira ngo, Data wa twese, Yago, abantu nubwo, Data wa twese, iyi si twasanze harimo urwango n'urukundo, ndagira ngo, Data wa twese wo mu ijuru, Yago musabire urukundo, abantu bamukunde, abantu bamukunde. Iya Data wa twese, ndagira ngo icyo kintu cyumve. Data wa twese, nta kindi rero nje hano kugira ngo mvuge. Ndagira ngo, Data wa twese, mu mwaka wa 2025, Yago ibikorwa bye bizaguke. Data wa twese, Data wa twese wo mu ijuru, ndagira ngo, Data wa twese, bizaguke kandi bizagere ku ruhando mpuzamahanga. Data wa twese, ibikorwa byago bizagere ku ruhando mpuzamahanga, bifashijwemo, Mwami, no kubaha. Data wa twese, ndagira ngo rero Yago aho yibereye mu gihugu cy'Ubuganda, Data wa twese, ashimira Imana ko, Data wa twese, kugeza amagingo ikimuhumeka, ikimuhumekeraho umwuka w'abazima, ikimuhumekeraho umwuka w'abazima. Adafite umwuka w'Imana si yakabe kubatambuka. Hari benshi, Data wa twese, bari mu bitaro, ariko kugeza ubu, Data wa twese, njye ntabwo ndi mu bitaro, Yago ntabwo ari mu bitaro, n'abandi inshuti z'imiryango ba Yago n'aba Big Energy bose ntabwo bari mu bitaro. Cyane cyane nshimira aba Big Energy bose aho bari. Data wa twese, Data wa twese, ukomeze, Data wa twese, wagure umuryango wa Big Energy. Data wa twese, ukomeze wagure umuryango wa Big Energy. Data wa twese wo mu ijoro, ukomeze uha imbaraga, uha urukundo umuryango wa Big Energy. Data wa twese, ukuriye n'umugabo bita Yago, ukuriye n'umugabo bita Yago. Data wa twese, uwo muryango, Data wa Big Energy, Data wa twese, ukomeze uha imbaraga, ukomeze, Data, uwo muryango uha imbaraga. Data wa twese, ukomeze uwagure, uwagure kandi, Data wa twese, nk'uko, Mwami, urangwa n'urukundo. Umuryango wa Big Energy, Data wa twese, nk'uko urangwa n'urukundo, ukomeze ubahe urukundo, ukomeze wongere urukundo. Data wa twese wo mu ijuru, ukomeze wongere urukundo, ukomeze wongere urukundo. Data wo mu ijuru, ukomeze ubahe, Mwami Yesu, Umwami Yesu, ukomeze ubahe amaraso ya Kirisito ariyo abarinda, amaraso ya Kirisito atariyo abarinda, abarinda imbaraga za poza abadayimoni mu izina rya Yesu. Amaraso ya Kirisito ariyo akomeza abarinda. Data wa twese, niba mu ba Big Energy harimo, Data, umuntu ugiye kubura, Data wa twese, umugati wa Kirisito ari umuha, ari umuha. Data wa twese, Mwami Yesu, nsengera aba Big Energy bose aho bari. Data wa twese, nsengera aba Big Energy aho bari hose. Data wa twese, wuzuzeho imbaraga zawe, ubuzeho ubuntu bwawe, ubuzeho ubuntu bwawe, ubahe, Mwami, ubahe urukundo rwawe, ubahe urukundo ari narwo bakunda abantu bose, ari rwo bakunda abantu bose. Data wa twese, ndagira ngo, Mwami Yesu, aba Big Energy, Data wa twese, aba Big Energy, Data wa twese, aho bari rwose, ubahe imbaraga zawe, ubahe, Mwami, kuba, Mwami, abantu beza, ubahe, Mwami, inzira nziza. Po nirukanye imbaraga z'abademoni zishaka kwinjira mu Big Energy kugira ngo zibasenye, po ndazirukanye. Data wa twese, imbaraga mbi, po ndazirukanye, ndazirukanye. Data wa twese, mbasaba umugisha aho bari hose. Data wa twese wo mu ijuru, ari nako, Umwami Yesu, nkomeze gusabira Yago. Yago, Data wa twese, uno mwaka wa 2025 azagera, Umwami, ku migambi ye, azagere, Data, ku migambi ye, azagere, Data, ku byo atekereza gukora, Mwami, kandi uzamuha ubuzima bwiza, uzakomeza umwagure. Yago, Mwami, musabiye kubaho, Umwami, ubuzima burebure, kuba ku isi, Mwami, ubuzima burebure. Data wa twese, musabiye, Mwami, kubaho ubuzima burebure, big years, big years. Data wa twese, Mwami Yesu, umwaka uzaguke, uyu mwaka yagazaguke, uyu mwaka, Data, uza mwaka wo kwaguka kuri Yago, uza mwaka wo kwaguka kuri Yago. yabo. Data wa twese, Data wa twese, uyu mwaka wa 2025 uzaba umwaka wo kwaguka kuri Yago, uzaba umwaka mwiza wo kwaguka kuri Yago. Data wa twese wo mu ijuru, ndagira ngo Data rero, Mwami, nizimye mu magambo, nizimye mu magambo, nizimye mu magambo. Data wa twese, Yago musabe umugisha, musabiye kugubwa neza aho ari hose, musabe, Mwami, umugisha mu kazi ke, musabe, Mwami, mu kubyo akora. Data wa twese, nibagiwe umuryango wa Yago. Data wa twese, nsabiye umugisha umuryango wa Yago. Data wa twese, dore aho mfukamye, Mwami, kuno musozi. Mwami, dore aho mfukamye, Mwami, kuno musozi. Data wa twese, nsabiye umuryango wa Yago umugisha, nsabiye umuryango wa Yago umugisha. Data wa twese, umuryango wa Yago, Data wa twese, uwuha umugisha. Kandi Data wa twese, nizere ko Data wa twese aho bari bameze neza. Mu izina rya Yesu nsabye rero nizeye, Data wa twese, amen.